Mwiriweho, iyi ni Bugoyi Hudu, tubategurira icyegeranyo n'amakuru mu mwanya nyawo, mu gihe nyacyo. Uyu munsi tugiye kubaganiriza ku bugari. Mu Rwanda abarenga miliyoni 5 ku munsi barya ubugari. Nibyo, wumvise neza, barenga miliyoni 5. Gikongoro, Rubavu, i Kigali, Gasyata, Nyabugogo, Kicukiro, Kimironko, Kibagabaga, aho hose barya ubugari. Ubugari babufashe nka diyama, babufashe nk'ibindi bintu birenze. Ubugari ni ibicuruzwa cyangwa ibiharwa bihagaze neza ku isoko ry'ibicuruzwa neza. Ubugari ni kimwe mu byo kurya bihendutse kurusha ibindi, kuko n'ibijumba byarabuze. Hambere bakoreshaga ibijumba nk'ibiryo biciriritse, ariko ubu ngubu ni ubugari. Ubugari burahendutse. Ubugari ushobora kuba uburya bukagufata mu nda, ukabyimbirwa mu nda cyangwa ugatumba. Benshi babyita gutumba, gusa njye siko mbufata. Mbufata nk'uko ufata amakaroni aho iwanyu, zirimo inyama, zirimo agafiriti ku ruhande n'udushyimbo. Ubugari ni icyo kurya njya nishimye kandi nezerewe. Abacuruzi b'intoryi ku munsi bacuruza amatoni n'amatoni y'intoryi n'inyanya. Aho ni i Kigali, Abanyakigali barabyumva neza. Iyo bigeze ku ntoryi biba akarusho. Intoryi, indagara, ubunyobwa, ab'i Kigali barabyumva. Ubugari ni ibyo kurya bitera ubute, bitera ubusingizi, kumva ushaka kuryama cyane iyo waburiye ku zuba. Ubu nanjye mburiye ku zuba rimena agahanga imbwa. Ubugari ni icyo kurya utajya ugiye kwikorera amabuye, gucukura, kwikorera cyangwa se n'ibindi bikoreshwa imbaraga. Ubugari ni icyo kurya abanyabizinesi bashoyemo imari, bubaka inganda. Abarya ubugari bwa Kinazi murabizi. Ubugari ni imyumbati basarura, bakayitonora, hanyuma bakayikatakatamo duto duto, bakayanika, bakayisekura, iyo fu bakayiyungurura, bakayitekera amazi, barangiza bagasonga ubugari. Iterambere ryaraje, haje insyo zibeta ubwo bugari. Ushobora kuvuga kubeta cyangwa ukavuga gusya, bitewe n'Ikinyarwanda cyawe. Ubugari babufashe nk'icyo kurya gikomeye mu Bugande bita umunyigi. Aho naho ni muri Kongo, niho bafashe ubugari babushyira mu byo kurya byabo bya gakondo. Umushyitsi ukomeye, umushyitsi wubashywe, bamwakiza ubugari. Abasaga miliyaridi hano mu Rwanda barya ubugari. Abasaga za tiriyari ku isi barya ubugari. Ariko se nawe ukunda ubugari? Ubugari nta vitamini bugira. Nibyo, wumvise neza, keretse mu mboga waburishije. Uretse ubute, ibitotsi no gucika intege, tuburya kugira ngo tudapfa. Nidukira tuzabuvaho. Nibyo, wumvise neza, ntabwo nzarya ubugari mfite 100,000 byanjye kuri konti. Kabone niyo naba mfite 80,000 kuri simukadi, ntabwo narya ubugari.